Twongeye kubaha ikaze no kubifuriza gukomeza kugubwa neza. Uru ni Urugenzi TV. Kora subscribe nimba utarakora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu. Njye ndi Kera Iradukunda, mbahaye ikaze. Reka twivugire ku muraperi Hagenimana Jean Paul uzwi nka Bushali. Uyu muraperi yahishuye ko yiteguye kuba yashinga ikipe y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Ati iyi kipe ni Onze Ball, ariyo agiye gushinga nyine, ariko yirinze gutangaza byinshi kuri yo ngo ba Kenisi batamushishimura. Mbahaye ikaze mu isi ibiganiro bigiye bitandukanye. Nkwibutse niba utarakora subscribe cyangwa like, share ndetse na comment ku biganiro byacu, uyu ni umwanya mwiza kandi umwanya udasanzwe kugira ngo ubigereho bitakugoye, ndetse n'ibindi biganiro byacu by'Urugenzi TV ujye ubibona buri kanya. Uyu muhanzi uri mu bafite abakunzi benshi mu Rwanda yabitangaje kuri uyu wa gatanu, ni itariki ya 29 Nyakanga muri uyu mwaka nyine wa 2022, mu kiganiro Urukiko rw'Imikino. Ni ikiganiro gitambuka kuri Radiyo 10 cyangwa se Radiyo 10. Bushali cyangwa Bushido n'andi mazina atandukanye uyu uyiyita, yavuze ko asanzwe akurikiranira hafi iby'umupira w'amaguru, kuko muri ruhago nyarwanda asanzwe afitemo inshuti nyinshi nk'umunyezamu w'Amavubi Kwizera Olivier, myugariro Rwatubyaye Abdul ndetse na Muhire Kevin. Ati njya niyongoza nko mu myitozo nkajya kureba imyitozo yabo, kuko n'abavandimwe bampora hafi no mu muziki wanjye. Urumva ntabwo wabura umwanya wo kujya kureba abavandimwe bawe. Umunyamakuru amubajije ku makuru amaze iminsi avugwa ko uyu mugabo nyine cyangwa se uyu musore yaba agiye gushinga ikipe, yahise amusubiza vuba na bwangu ati ya Onze Ball. Umunyamakuru ahita amubaza niba iryo zina ari izina ry'ikipe agiye gushinga, asubiza agira ati yego kabisa. Abajijwe igisobanuro cy'iri zina ridasanzwe, Bushali yagize ati ntabwo nahita mbisobanura kuko abakire nka ba Kenisi baba baricanye, ashobora guhita abigira cyangwa se baba baricanye, ashobora guhita abigira academy, bimwe twahoze twita gushishura. Bushali avuga ko igitekerezo cyo gushinga ikipe yakize kubera kugira inshuti nyinshi zikina ruhago, akumva ko nawe agomba gushora imari muri ruhago. Avuga kandi ko iyi kipe ye izaba iri mu rwego rwo hejuru ugereranyije n'izindi zo mu Rwanda, kuko azayigurira imodoka izaba irimo buri kimwe. Ati iyi kipe yanjye Onze Ball muyitege. Uru ni Urugenzi TV, ngenda cyari Kera Iradukunda. Nimba utarakora subscribe, uyu ni wo mwanya urakora muri kariya kabara k'umutuku kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu, maze nawe umenye aho isi igeze. Reka ngushimire wowe dukomeje kubana, wowe ukomeje kudukurikira, udahwema kuba watanga ibitekerezo ku nkuru zacu. Ngera K King Bofoskis Rados Iradukunda. Reka tuzasubire mu biganiro byacu bitaha, ibiganiro bigiye bitandukanye, harimo ibyegeranyo ndetse n'ibindi, harimo n'amakuru agiye agezweho tuvuga ku ntambara, ubutasi, ibyorezo mu mateka ndetse n'ibindi byinshi cyane, kubera ko nicyo twaziye nk'uruyenzi. Bimwe abahanga bavuga ko kuba wagera ku ruyenzi gusa bitagusaba gutega imodoka izamuka hano ku giti cy'inyoni uturutse za Nyabugogo, ahubwo ko ari ukuba ufite telefone mu ntoki ukandika kuri YouTube TV channel Uruyenzi TV, ubundi ugahorana natwe uko bwije n'uko bukeye, utiriwe ujya kure, amakuru yose tujya kugezaho ku gihe. Ndagushimiye.